ariko ndaza gusaba Imana idutandukanye na baroti bari gutuma umugambi w'Imana utinda gusohora ku buzima bwacu ariko nubwo byatinda ipfa kuba yarabivuze baragenda ngo bageze mu nzira Imana ibwira Abraham iramubwira ngo uzasoza icyo navuganye nawe ariko inyuma yawe hari problem hari roti hari baroti babanyakavuyo bagomba kubanza kukwegerayo ariko Imana igira memoire Yesu we n'udusirino iratuzi twatuzi natwundi Imana izina amazina yacu ndayishimira rero amen hano hari abantu bicaranye amagambo babwiwe na bamarene na bapare ariko ibintu abantu bababwiye murabitegereje ngo bizaba rya Yesu we umuntu uramwe ngo azamenka uramwe ngo azamenka haciye nk'amezi abiri anyoreza 30,000 tabwo Yesu ibi nibi cyati niyanga nakubwiye tumwami batagize basi wenda yagura n'agahene ko hari abatubwira ibintu ntibabikore ariko Imana yo iyikubwiye ngo nza ukaba wicaye kuri ijambo ari Imana yavuze ngo nza Yeremiya igice cya mbere murongo wa 11 n'uwa 12 haravuze ngo ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti Yeremiya we uruzi iki maze ndavuga nti nduzi inkoni y'umurinzi maze Uwiteka arambwira ati waroye neza kuko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo risohose ubara 23 umurongo umwe wa 19 haravuze ngo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no gukora ntizabikora ibyavuye mu kanwa kayo no gusoza ntizabisoza turakoresha umwanya mutoye ngiye kuvuga ijambo rivuga ngo iyabivuze izabikora iyabivuze izabikora nuko gusa ngiye kuvuga iteraniro rya mbere twavuze ngo umugambi w'Imana ntuyoba mwiri teraniro ngiye kuvuga ngo iyabivuze izagira ite izabikora muririmbyi aravuze ngo niyo yonyine yo kwizerwa niyo yonyine yo kwiringirwa yongeye akantu kavuze ngo iyivuze biraba yategeka Yeremiya hano ya magambo akomeye yaramubwiye ngo mbese Yeremiya we uruzi iki aravuga ngo nduzi inkoni y'umurinzi iramubwira ngo waroye iramubwira ngo uko niko ndinda ijambo ryanjye ngo kugira ngo ngire nte isohoze ruka yavuze ngo iki yavuze ngo nta jambo na rimwe Imana igivuga ngo nta jambo Imana igivuga ngo rigire rite rihera ariko abantu bagira amagambo we hena bagira ibigambo za umuntu aravuze kubera amarangamutima akakubwira ibyo azagukorera nawe atarabyikoreye kubera ko ni umuntu ariko Imana yo si umuntu ngo ibeshye si umwana w'umuntu ngo igire ite yicuze narinje kubabwira ngo ibyo yavuze izagira ite izabikora umuntu wese wicaye mu iriteraniro niba hari ikintu kibi kiriho no kwicara mu z'Imana utarageze wumva Imana ivugana nawe abo bantu nibo baduteje umuraba nibo baduteje akaga mu itorero umuntu uza atarigeze yumva ijwi ry'Imana ngo imubwire ngo mwana wanjye niba hari ikintu kiza nabonye no kumva Imana ikubwira ngo mwana wanjye maze n'umuntu usanzwe yabikubwiye wumva hari ukuntu ubaye tekereza noneho Imana ikubwiye ngo mwana wanjye yarabimbwiye 2004 turi gusenga ngiye kuyisaba ibiryo n'imyenda irambwira ngo mwana wanjye imvuga n'amazina muzi ku izina amazina yacu ariko Imana igira memoire Yesu we n'udusirino iratuzi twatuzi natwundi Imana izina amazina yacu ndayishimira rero ku ibyo yavuze maze ngiye gusenga irambwira ngo mwana wanjye Boniface ariko Imana iranze we irambwira ngo nza utubeshejwe n'ijambo ryitwa nza nzakwambika nzakubyibushya nzakwigisha nza buri wese uwahanga abeshejweho n'iri jambo Imana yavuze ikamubwira ngo nza nzakugira ukuntu amen hano hari abantu bicaranye amagambo babwiwe na bamarene na bapare ariko ibintu abantu bababwiye murabitegereje ngo bizaba rya Yesu we umuntu uramwe ngo azamenka uramwe ngo azamenka haciye nk'amezi abiri anyoreza 30,000 tabwo Yesu ibi nibi cyati niyanga nakubwiye tumwami
atagize base wenda yagura na gahene ko arabatugira ibintu ntibabikore ariko Imana yo yikubwiye ngo nza ukaba wicaye kwiri jambo ari Imana yavuze ngo nza uri kwegeze mbira Dawidi ngo nza kwigisha 32 8 muri Zaburi iramubwira ngo nza kwigisha mpereka inzira unyuramo ijisho ryanje rizakuguma Imana ikubwiye ijambo irambwira rero ngo nzakwambika niko yambwiye mbona nambaye nimukaje mugira ngo nariyambitse n'Imana yanyambitse yorongera ambwira ngo nzakugaburira nuko byananiye narabisengeye irabimpa none kubirya nabyo n'ikibazo mana wampaye apeti irambwira ngo nzakugaburira akandi kagashya yambwiye irambwira ngo kugira umugabo iranambwira ngo nzaguha umwana ibyo bintu byose ndi kuvuga hariho vi aho nagiye mbyandika numva kandi gashya nibyo bintu yambwiye yarambwiye ngo nzaguha amafaranga Yesu umwami Imana yampa amafaranga ntangana na yanyari ko ndayafite dore kimenyimenye dore ari gena akora nkaba nta kintu nakuramo Abrahamu avukiye kwa se witwa Gatera avutse bamwita izina ryitwa Abraham uzi ko hari namazina Imana itapfa gusoza amasezerano kubera ukuntu twitwa so umuntu abyaye umwana mwise kibwa ibaze mama kibwa mwabonye kibwa ubatse etage Imana idukureho amazina apfuye nayo Imana isanga Abraham kwa Setera yabivuze izabikora asinziriye iramubwira ngo Abraham va mu gihugu cyose Imana ibivuze jya mu gihugu nzagira nte nzakwereka muzasome muri 12 iramubwiye ngo cyambere nzaguha umugisha hashimwe Imana iramubwira ngo jya mu gihugu nzakwereka nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzakuvuma nzamuvuma uzaba umugisha kandi muri wowe imwe amahanga yose yo mwisi azaherwa umugisha Abraham kuko yari yizeye kibivuze izabikora wakubwira ngo haguruka ugende ari umuntu ubivuze barabeshye ko ari umuntu ukubwira uti vaho ngaho nzakugirira nya bikamunanira ariko Abraham kuko yari yizeye imbaraga zibivuze abwira Sarai ati sheri byuka tugende iravuze ii twaje twumvishijwe niyo mpamvu tute ubwoba na Kigali bari abantu ngo badasinzira ngo baba mu nzu z'abandi nzazi bamo nge sinzira kubera ko yampaye kuhaba niyo yabivuze uruka atazi iyajya ijambo rya duhagurutsa tugahaguruka tumeze nk'abatazi yo tujya ariko tugahagurukira ku ijambo munakicara tegereje umugore yaramuvuze kwicara utegereza akazi yarakavuze kwicara utegereze kwubaka yarabivuze ugomba kwicara ku kintu Imana yavuze aba ku kintu yavuze ngo nitasimama kwenye ngo nzahagarara ku munara ngo ndindire ntegereze Nuve kibazo dufite hari abantu bategereje ariko batarumvishe ijwi iri jambo Imana yavuze Yohana niwe wanditse mu butumwa muri rimwe aravuga ngo mbere na mbere ngo hariho jambo ngo kandi uwo jambo ngo yahoranye n'Imana aravuga ngo mu byaremwe byose ngo nta na kimwe kitaremwe nawe ndagira ngo mbatangarize ko tujya kubera ijambo kwambara kubera ijambo twiga kubera ijambo twubaha kubera ijambo tuyobora kubera ijambo ndagira ngo mbabwire ngo yabivuze izagira ite izabikora ese ni hari ibyo yakoze ubundi hari ibyo yakoze narimo ndavuga ngo iyabivuze izagira ite izabikora arahaguruka na Sarayi wiwe bakurikirwa n'umuntu utarumvishijwe witwa Garoti udufite bya Roti bituri inyuma rero ukata bikata kwicara byica Yesu we buriya ntimuterwa ubwoba n'abantu batigeze bumvijwe ntacyo bazabatwara ntacyakitanga umugambi w'Imana ihora iteka iubereye maso kumanywa ituyoboza inkingi y'igicu nijoro ikatuyoboza iy'umuriro ariko ndaza gusaba Imana idutandukanye na ba Roti bari gutuma umugambi w'Imana utinda gusohora ku buzima bwacu ariko nubwo byatinda ipfa kuba yarabivuze baragenda ngo bageze mu nzira Imana ibwira Abraham iramubwira ngo nzasoza icyo navuganye nawe ariko inyuma yawe hari probleme hari Roti
hari baroti babanyakavuyo bagomba kubanza kukwegerayo hazi ntonganye hagati y'abashumba ba Abraham na baroti Imana irazibwira Abraham ati nshaka uburyo utandukana n'uyu mugabo kuko ibyo nakuvuzeho si ibyo namuvuzeho amen banza utandukane nawe aricara abajya inama arambwira ati mwene da burya nubwo twavanye ruguru iriya tukagera ino ariko gahunda ntagayo kugumana ibyumba ndaguma ikigali cyangwa uguma ikigali ibyumba uri wavuganye n'Imana no munsi ibuye Imana yaguhera umugisha hoya uri umugisha ntago wazanwa nuko wakinye green card reka da na hano yaguhereza nibura yagu ahantu hose Imana yaguha umugisha Abraham abwira Lot ijambo rikomeye aramubwira ngo dore igihugu ni kigali uragisowari urajyahe amaso yabatavuganye n'Imana ajya areba ibishashagirana aravuga ati ndabona hariya hepfo hariya hariya ariho najya ati ngaho urugendo rwisa aragenda Imana ibwira Abraham ati burya ninge wavuganye nawe nyura hano aragenda ajya mu gihugu cy'Ikanani ahageze Imana yabwira ngo iyo mvuze ndasohosa mu minsi mikeya gusa ngiye kukwereka ko ndi Imana azabwira umugore ati iki gihugu Imana ituzanyemo dore imyaka imaze kuba 80 nta kana bizagenda bite ati nakundi dutegereze kuko Imana yavuze ibwira abamarayika ati mugende mu gihugu mbatumyemo ariko hari karitse muracamo ngo bicaye ku marembo kugasusuruka babona abamarayika ariko ntibamenya ko ari abamarayika ngo bitambukiye Abraham n'umugore ati ariko bari abantu ntawabaha ibyo kurya barabahamagara ati mwabagabo mwe twabaha ibyo kurya hamwe ijuru batararyaga abo bagabo nabo ko nasomye biriya ntangazwa n'aba bagabo baravuze bati twarya ngo babatekeye ikimasa cyiza babazanira umutsima mwiza ngo bamaze kurya babwira Abraham ati murakoze turagiye bageze ku irembo Abraham aravuga ati ariko ni gute abantu bagabo bashobora kurya inyama zingana kuri bagasohoka batavuze bagarure baragaruka batese nta wabongera ibindi bati twarya aba bagabo bari mu bagabo bantangaje muri bibiliya bati twarya Abraham yongorera Sara avuga ati none warazanye isosi tekeje so rwa domu na biki na magi shaka uburyo ushyiramo amata vanga mu nyama ashyiramo amata wenda baravuga ko aragenda ari nashyiramo amata atereka inyama zitekesheje amata nawe izuziriye nubwo waburikirage wavuga bamaze kurya baravuga bati reka dusenge bagihumiriza gato bati mwumva kwivuza Abraham ati ivuze ngo iki baravuga ngo iravuze ngo mu gihe nk'iki twigendere uzi ko bagiye menya iryo joro Sara yararaye asamye inda mu minsi mike yabwira Abraham ati ariko ko ndi kumva ashaka ibintu by'ibineke imineke idahiye neza Yesu we iyabivuze izabikora muze turumva bimeze bite ati numvise seme ati none yamarwa n'iki ati mishakira makara ndarya makara Yesu we iyabivuze izabikora amezi 9 yikubisemo Sara tumva ibise biramufashe abyara umwana w'umuhungu bamwita Isaka dore umugambi w'Imana dore ijambo Imana ivuga ikarikurikirana imyaka ibihumbi n'ibihumbi yaje ari umunyamahanga aza mu gihugu atarazi ahaguruka nta kintu ahagurukanye ariko iyavuganye nawe iyavuze ikurikira iryo yavuze narindi kuvuga ngo iyabivuze izagira ite izabiko amen hallelujah hallelujah angane ku musoso ndashaka gutangariza abantu bari mu iriteraniro abankurikiye n'abari kunyumva iyabivuze izagira ite izabiko niko muzika Imana idateye ubwoba n'imyaka imaze ibikubwiye oya ntago iteye ubwoba n'imyaka imaze igize ite ibikubwiye